Murao neza shiti bavandimwe mwese bigana byacu bya Mukirambi TV aho muherereye reka tubifurize ibihe byiza muhayikaze mu bigana by'uyu munsi tuza kwibanda ku buzima bw'abaturage basigaye mu karere ka Bibogobogo aho hamaze kuba intambara Monisco nayo ikaza kuhaza ese ubimeze gute Monisco yaravuye ejo bundi ese ubu ngubo abaturage bafite icyizere cyo kuhaguma bari kumwe n'ingabo za FRDC nubwo by'ukuri rwose batazifite icyizere bimeze bite uyu munsi byanteye kuganira n'umuturage uwo mu karere ka Bibogobogo atubwira maremare cyane kubijanye n'umutekano kubijanye n'ubuzima bwa buri munsi batuyemo nyuma y'ukorera ko byimyigaragambyo yo gusaba Monisco kuhaguma ariko ntibyaje gushoboka bandikiye amakete cyangwa se imabaruwa atandukanye umujyango w'abibumbye ONU bandikiye president w'igihugu cya Congo Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine bamusaba kuko yabarinde umutekano ese bimeze gute bihagaraze gute abaturage bari hehe bafite umwuka umeze gute nyuma y'uko rero bagenda bateza ubwoba n'inyeshamba za mayimayi kuko bo bagaye bitero umunsi kuwundi uyu muturage twaganiye nawe atubwira ayakurikira niya bakuru yakoze kuduha umwanya ngo kugira ngo tuganire twamuhumuza mugwe majake nkaba ambasaderi w'amahoro cyangwa se ambasaderi dolate abajyana mu Bibogobogo ari abadeplase nyine ba Bibogobogo aho bari mu mihanda itatu basigayemo kuko indi yose yasenywe yaje dufite kuvaho nyuma Monisco ziri hano muri aka karere nayo hirya no hino yari ikusanyije birazo bishamuke izo imirimba nayo ivuye mu rwe bagarusenda bavuye mu tambara hose barimo bikusanya ngo batere abadeplase b'abanyamurenge basigaye hano rwango hashize iminsi ine dufite ayo makuru cyangwa se turi muri wasiwasi yuko isaha iyo ari yo yose bashobora kugaba ibitero hano kugira ngo none mbere yuko watora mbere yuko ONU mbere yuko Monisco ije muri ako gace ka Bibogobogo mwari mubayeho umutekano wanyu wari ufashe gute nyuma kimwe gato nyuma yuko abantu nyine bavuye Baraka bafashe icyemezo cyo kugaruka iwabo muri gakondo yabo nyuma yo gusenyerwa no kwicirwa no kunyagwa basigaye bafata icyemezo cyo kuvuga ngo ntibagenda bagomba kugaruka muri gakondo haje rejima ya ifarde siri hano na Monisco byo biha abaturage icyizere cy'uko umutekano wabo ushobora kwitabwaho kuko muri inisiyo za Monisco harimo kurinda abaturage abasivile unita protection civile mu Gifaransa mu by'ukuri icyo cyatangaga icyizere cy'uko nk'abantu nyine ba ingabo zihagarariye ONU muri Congo ishobora gufasha abaturage gukomeza nyine gushaka umutekano ko wagaruka kandi bakazagaruka bagasubirana mu byabo ariko itangaje ni uko habaye ku itariki icumi Monisco twabonye izinzwayo iragenda mbere yuko bagenda twakoze manifestation pacifique imyigaragambyo y'amahoro ibagaragariza ko bafashe icyemezo banogeye abaturage nyuma y'uko kandi ya mayimayi izayikanine yo gushaka kuburyo basenya kuko bagiye banagaba n'ibitero bari hano banagika bahungabanya umutekano ariko mu gihe gisa n'iki abaturage baraha bari mu maka de concentration hamwe hamwe y'abayahudi babashiragamo babice mu Budage tubona Monisco nayo irazinziragiye ubu abaturage basigaye ubu watora ubu ngubu abaturage basigaye bari mu yihe mihana bari hehe bimeze gute abaturage basigaye mu mihana itatu navuga ngo yegeranye cyane nta muhana uri mu birometre kimwe n'indi niho hasigaye kuko bagaba igitero cya 2026 z'ukwa cumi nyuma yo gusenya imihana igera nko ku 2023 yose bakayitwika basa n'abantu bagera kuri 32 n'inka nyinshi n'ihene n'ibintu byinshi byanditse n'amazu bagatwika ageze ku 2000 birenga
araho nyine muri umuhana itatu aho bita mu gisombe yobogogo ya mbere na bijanda inyana yegeranye niyo irimo abo bantu kandi nico nari mvuze nti duretse nico kibazo cy'umutekano nuko dufite ikibazo cy'uko turi muri ambargo yuko badukomatanyirije n'inzira twahahiramo ducamo duhaha kugira ngo tubone isukari umunyu n'ibiryo bifasha abantu kuko ntawuja mu murima kubera nyine umutekano muke ija baraka ibayogo ija baraka cyangwa se babaraka uja buvira ntawubasha kugera baraka nta muntu ubasha kuva baraka aje buvira cyangwa aze buvira agere baraka aje ayogobogo no kubona ibiryo n'imiti byose ni ikibazo bigoye n'uyu mwanya kuri ari kumwe na muganga wayite ite wa santere de sante y'ubwogo yaje gushaka muri komite kuri yuko badasigaranye n'imiti n'umwe kuba bavura abantu kandi imiti iri buvira ariko yabuze inzira kubera iyo mpamvu rero ubwo ni bwo buzima abantu barimo hano akaba ni akarere keraga gafite ibiryo byinshi abantu bari barahinze barambura amaboko cyane ubu nta muntu ubasha kugera mu murima we ngo asingire n'ibiryo bihari kubera nyine umutekano muke ni ahantu w'abantu bakubiwe niho bari nko kuvuga ngo nimba abatishwe n'amasasu bicwe n'inzara cyangwa bicwe n'indwara kuko ari ibiryo ari imiti nta buryo ubasha kugera ku bantu niyo niyo situasiyo irimo habaye muri ino minsi twakoze alerte cyangwa se inkuruza twandikiye nyakubahwa perezida wa repubulika wa kongo demokarasi ya kongo na guverineri kuko yarahe Serino byari baraka twagiye kumureba nyine tumerekeje n'abasirikare ndetse twanishije na munsi tubereke ibibazo byose by'ako karengane abaturage barimo abanyamurengo wa gatatu yari hano mu Rwanda. Ndashaka kumenya ni nyuma y'uko mukoze imyigaragambyo tariki 10 mu kwezi turimo byagenze gute yabasubije iki nicyo kizera bahaye cyo kongera kugaruka kandi muri ako karere hari cyo ishobora kuba yarababwiye nta kintu na kimwe badushubije gusa baratubwiye ngo babonye amabwiriza ava ku nzego zibakuriye yuko bagomba kuva hano uko niko byagenze ntibanaduteguje mbere y'uko bagenda ngo batubwire ngo habaye impinduka iyi n'iyi cyangwa impamvu ibajyanye n'iyi n'iyi cyangwa ngo batwereke n'impamvu zitubashingiraho zituma nyine bava hano muri aka karere mu gihe abantu bakiri muri iyo situasiyo imeze gutyo kandi bazi neza uko bagiye bohereza n'abandi ba intumwa za amonesiko ziva hirya no hino zigera hano mu karere kureba situasiyo imeze gukora mankete atandukanye urumva ibyo byose ibibazo byose bari babizi ariko gufata icyo cyemezo no kugenda ntacyo bigeze batubwira. Murakoze cyane bakomeje kudukurikirana n'aha dusoreje ikiganiro cyacu cy'umunsi mwamenye ko akarere ka Bibogobogo katewe tariki 13 mu kwezi kwa 10 mwaka ushize w'2020 ubwo inyeshyamba za mayimayi zateye ako karere ziragasenya abaturage benshi bahungira za baraka za rusenda ubu benshi bamaze kugera mu gihugu cy'u Burundi bahungiye mu gihugu cya Uganda ndetse n'abandi bagiye mu mago atandukanye mu ntara zitandukanye z'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Murakoze mwese ababanye natwe, murakoze, reka tubashimire ndetse munakora na subscribe, mukora like na share na comment maze tugakomeza rero tubageza ibiganiro byiza. Murakoze cyane.